Kubana n'abandi ni iki kintu wabigiyeho se cyangwa wabagiraho inama? Kubana n'abandi cyane ikintu cya mbere byamfashije ni ukumenya gusabana nabo mugakorana nta bibazo muzanamo. Urakoze cyane. Kandi n'abandi bazaba baragiye kuri ahandi tujya ku ishuri nyungu bazayibona neza. Ariko umakuru twabajije neza mu bigaragara nanjye nk'umva yenda we nani barabarushije cyane kuko mwakoze byinshi byiza cyane kandi mwarakoze kuba mwaradufashije, mwarakoze kuba mwarongereye, mwaratwongereye ubumenyi, mwarakoze kuba mwaratweretse urukundo muri make kuko mudatwereka urukundo byose biba mudukoreye. Benshi hari ibyo bakora bagasaba serivisi y'amafaranga ahanitse wenda wo nawe nibyo twakoze, twebwe ntabwo twabwo atari igiciro, ntabwo kiba cyari igiciro, ahubwo mwebwe ni ukudufasha. Kandi twahigiye hano n'ubundi burere si iby'ubumenyi mwaduhaye ku bijyanye n'ibyo twiga, twahigiye n'ubundi burere wakundaga kutuganiriza cyane direkta, turagushima ku nama tuzabagira. Ikindi navuga mwaduhaye care space zihagije, mutwereka urukundo ruhagije mwadutekereje kuko biragoye cyane kubona wakora muri kampani bakaba baguhereza certificate bihake cyane. Ndakeka ari twebwe tuzajya ku ishuri dufite zino certificate cyane. I'm going to go to the house.